Reka uyu munsi tuvuge ku misuha. Wabajije ku bijyanye n'imisuha. Reka tugusubize, imisuha igirwaho ibintu byinshi, bimwe by'ukuri, ibindi bitari ukuri. Bamwe bavuga ko ngo yabikururwa no kuvuza bimwe mu bikoresho bya muzika, bivuga bahushyemo nk'imyirongi n'ibindi. Ariko burya babivuga ntabwo wabibeshye. Inyandiko zigaragaza ko ubundi misuha ni ukwireka kw'amazi kubera hagati y'uduhu tubiri tugerekeranye dufunitse udusabo tw'intanga. Iyo hagati y'utwo duhu rero hiretsemo amazi, yaba menshi cyangwa make, ubundi nibyo byitwa imisuha. Ishobora kuba iyo mu ntera ya mbere cyangwa se iyo mu ntera ya kabiri. Abantu bakunze kwibasirwa rero n'iyi ndwara cyane ni abacuranzi baza vuvuzera, nk'abari abafana b'umupira w'amaguru bahora bahuha muri vuvuzera. Bashobora kugira ibyago byo kurwara imisuha. Abavuza ibirumbeti, abavuza imyirongi n'ibindi, birashoboka cyane. Aba rero bavuza imyirongi n'uturumbeti za vuvuzera, kuriya babanza guhaga umwuka mwinshi mu nda. Burya uramutse ufite nk'ikibazo cyo kuri turiya duhu dutandukanya amayasha n'ubugabo bwo hasi, niba ariko nabivuga, ubwabyo bishobora kuba intandaro yo kugira ikibazo cyo kwireka kw'amazi, yaba aturuka mu nda akamanukira ahari ubugabo bwo hasi, bikaba byamutera rero ikibazo gikomeye cyane. Niyo mpamvu ari byo kwitondera. Imisuha iyo mu bwoko bwa kabiri isaba ubuvuzi bukomeye, ariko iyo mu rwego rwa mbere ushobora rwose kubana nayo, ugakurikiza inama za muganga, ukabana nayo nyine nk'undi muntu ubana n'ubusembwa runaka uwo ari we wese. Wari uzi ko hari n'abana bavukana n'uburwayi biterwa n'udufuka dutandukanya igice cyo mu nda, n'ahari udufuka tw'udusabo tw'intanga tuba tutifunze neza bakibatwite. Misuha y'abana bato rwose ibaho nayo. Iyo umwana akiri mu nda agenda yiremarema kugeza aho aba neza rwose, nk'uko mumubona afite ibice byose mu mwanya wabyo. Akenshi rero udusabo twe tuba turi mu nda icyo gihe, tukagenda rero tumanuka buhoro buhoro uko umwana akura, ku buryo umwana avuka mu mezi 9 twarageze mu mwanya watwo. Uko tumanuka rero tugendana n'agahu ko mu nda kaba kabitse amazi, peritoneum. Ni ukuvuga turiya dusabo tw'intanga tujya kugera mu mwanya watwo, ako gahu nako karifunze hejuru neza neza. Iyo katifunze rero nibwo amazi agenda akurikira udusabo, kuko haba hari ihuriro nyine ry'ayo mazi yo mu nda no mu gasabo. Ahani usanga mu gitondo wagira ngo ni muzima, ariko wenda wabyuka cyangwa se yabyuka ukongera ukabona imisuha, bitewe n'uko iyo aryamye amazi ajya mu nda, yabyuka akongera agasubira muri ka gasabo, yaba hageze nanone bigahita bigaragaza ubwo burwayi. Hari n'igihe noneho bigaragara yaba ahagaze amazi akajya hepfo, yaba aryamye amazi agasubira mu nda, yaba ahagaze amazi akajya hariya. Ni ukuvuga yaba ahagaze imisuha ikagaragara, yaba aryamye ntigaragare. Nabyo bibaho cyane. Ushobora gukeka ko ari muzima akibyuka, ariko yahagarara ugahita ubona umwana yarwaye. Gusa nko mu gihe cy'imyaka 2 nibura bishobora gukosorwa, cyangwa se tukifunga tw'ubwatwo. Ku bakuze nabo imisuha iramutse itikijije irabagwa ikaba yakira, nabyo bibaho. Urumva ko rero bitaba byoroshye nk'abantu mukunda gukoresha biriya bikoresho abantu bahuhaho basunika umwuka za vuvuzera, bafite ibyago byinshi byo kuba barwara imisuha, kimwe n'abakora umwuga wo guterura imizigo, abakarani. Abakarani bashobora kugira ibyago byo kurwara imisuha.
abaterura ibyuma biremereye bashobora kurwara imisuha, abavuza imyirongi bashobora kurwara imisuha. Niyo mpamvu ari byiza yuko abo bantu bose mvuze baba bagomba kujya kwisuzumisha cyane kugira ngo barebe niba imisuha itari kubototera mu rwego rwo gusigasira amagara yabo. Imisuha ishobora kuba nk'ikimenyetso ariko kindi ndwara yihishe muri wowe mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyane cyane nk'iyo ari ku bantu bakuru. Iyo ubona nk'udusabo twawe twarabyimbye bitewe n'uko hasi wenda y'igihu harimo amazi, bishobora kuba ikimenyetso kinakomeye gishobora no kuba no mu bimenyetso wenda bya kanseri mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Niyo mpamvu rero ari ibyo kwitondera.